Sininyibizabejo ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka. Haleluya. Kwiganyira n'ukubusa. Kwiganyira ni ukubusa. Haleluya. Hari umupfakazi nkunda muri Bibiliya witwa Hana mwene Fanuweli. Ngo akimara gupfakara, ubuzima bwe bwose yabumaze imbere y'Imana. Haleluya. Dufite abahamya benshi batubanjirije muri uyu murimo kandi bataciwe intege n'ibyo bahuye nabyo. Yo, haleluya! Dufite abahamya. Sinzi nimba dusoma Bibiliya tukabona abahamya, ariko dufite abahamya. Ndashima Imana rero ko nkihagaze mu buntu bwayo. Twahuye na byinshi, ariko turacyahagaze. Haleluya. Kandi umuntu uri mu mugambi w'Imana, iyo atarwanyijwe batawurimo. Nibuka Yesu batangaza amatangazo abanyabwenge ko yavutse, ngo bayobeye kwa Herode. Bakigerayo baramubaza bati: "Se umwami wavutse ari ahangaha?" Herode arabwira ati: "Reka reka." Arangije arababwira ngo: "Nimugende, nimumenye amakuru muzaze mumbwire, nanjye njye kumuramya." Ngo guhera uwo munsi bagezeyo baramya Yesu. Ngo Imana ibaburiza mu nzozi gusubirayo. Ngo guhera uwo munsi Yesu atangira guhirwa ari iki? Ari uruhinja. Sinzi nimba ari Yesu twaramukurikiye ahigwa, ukaba ushobora kuba uzi ko utuje, byaba ari ibibazo. Yesu yavuze amagambo meza, aravuga ngo: "Data, sinsabye ngo bakure mu isi, ahubwo yibarindiremo, kugira ngo ubabona wese amenye ko ari njye uri kumwe nabo." Sinzi impamvu umva ibikubaho wibihunga, ahubwo hagaranamo na Yesu. Haleluya. Hagarara mu bikubaho, uhagararane na Yesu. Nazanye ijambo rivuga ngo: ni iki gituma ukurikira Yesu? Ni iki? Ni iki gituma kumukurikira? Reka dusome. Turasoma muri Matayo 14:13. Yesu abyumvise arahava, agenda mu bwato ajya aho abantu bataba kwiherera. Abantu benshi babyumvise bava mu midugudu baramukurikira, baca mu butayu ubutaka. Yomotse abona abantu benshi, arabababarira, abakiriza abarwayi. Umunsi ukuze, abigishwa be baramwegera bati: "Ahangaha ntihagira abantu, none umunsi urakuze. Sezerera abantu bajye mu birorero bihahire ibyo kurya." Yesu arabasubiza ati: "Nta kibajyanayo, mube ari mwe mubagaburira." Natangiye mvuga ngo: ni iki wakurikiye kuri Yesu? Dusomye inkuru, Bibiliya iratubwiye ngo Yesu yaravuye mu butumwa yananiwe, agiye aho abantu batari, agiye kwiherera. Agiye kwiherera, ngo ajya mu bwato ngo yomoke agende. Abantu bamenya amakuru y'uko agiyeyo, ngo baciye ubutaka. Bashakaga Yesu. Ndagira ngo tumenye ngo ni iki bamushakiraga. Bararushye, aciye amazi, baciye ubutaka. Baravuga bati: "Nubwo uri mu bwato, turaciye ubutaka, turagusangayo." Yesu icyo yari akoze, yari agiye kuruhuka, kuko yari azi neza ko amanywa ari ay'abantu, kubana n'abantu, ariko byagera mu mugoroba akaba ari igihe cyo kujya kuvoma amavuta, kuko iyo ubanye n'abantu cyane bagumara amavuta. Mwanyumvise? Iyo ubanye n'abantu cyane bakumaramo amavuta, bigusaba gufata umwanya wo kongera amavuta. Ngo barazenguruka, ngo Yesu ababonye ngo abagirire imbabazi, ariko abagirira imbabazi abazi. Yesu yari Imana 50, akaba umuntu 50. Mu yandi magambo, yari Imana muntu, yari azi ikintu cyose kiri mu muntu, nawe azi icyakuzana, azi n'imyaka umaze n'ibyikuzana, azi n'ibikuraza inshinga, azi n'ibyakuzinduye, azi n'ibyo umaze iminsi usengera. Yesu arabizi. Ngo arangije ngo abagirire imbabazi. Abigishwa baramubwira ngo nabasezerera, arababwira ngo no, ngo abe ari mwe mubagaburira. Yesu umwe arabagaburira. Uwo munsi bari batumanyeho, yaba abasenga n'abadasenga, yaba abiyiriza n'abatiyiriza, yaba abashaka Imana n'abatayishaka, ariko kuko bazi ko hari imigati, bagombaga kugera aho hantu Yesu ari. Imana ishimwe. Ndabizi ntibiryoshye, ariko biraza kuryoha. Nta viza ntanga, kuko si ntabwo muri Amerika ari mu ijuru. Nta mugabo nguha, kuko umugabo arapfa. Nta mugore ngusabira, kuko umugore birarangira. Nje kukubwira kumenya Kirisito by'ukuri. Haleluya! Aho kugira ngo umuntu yicare ku mutogoto w'inkono atazi ibiri kuba, aho kugira ngo ujye wambara uzinduke uzinduwe n'ubusa, aho kugira ngo ujye urira uririre ubusa, aho kugira ngo ujye ufashe ufashirize ubusa, njya kukubwira impamvu yo gukora ibyo byose. Ngo Yesu arababwira ngo nimubagaburire, ngo barabicaza, barabagaburira. Bibiliya irakomeza hepfo. Arangije Yesu ahindura ikiganiro, arabitegereza. Bibiliya irambwira ngo kuko yari azi ibiri mu mitima yabo, ngo yari abizi neza ko iyo yatumiye Marita ahita atumira Mariya, akamubwira turabizi. Arasubiza, aragabura, arambika, agira gutya. Ariko reka mbabwize ukuri, ntabwo kuri Yesu icyo dushaka ari ukuza kurya no kunywa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose ni inyongera, ibindi byose ni accessoire. Aramanuka hepfo, arangije arababwira ngo yemwe bantu bigishwa, arababwira ngo ninjye mutsima w'ubugingo. Ubundi ni iki wakurikiye kuri Yesu? Aravuga ngo ninjye mutsima, urya umubiri wanjye. Urakoze cyane. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye, uwo ni we mwigishwa wanjye. Barangije barakanura. Bamwe bakurikiye imigati, abo bahanuriye bigatinda, ba bandi birirwa batuka abahanuzi, barakanura. Arababwira ati yemwe, si ibyo gusa, urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye, uwo ni we mwigishwa wanjye. Mama we, mu baravuga bati kweri sitwababwiye iby'uyu mutipe utagira aho arara, umugabo uhora mu ikanzu imwe, twarabibabwiye ibye. Ubundi si Nazareti hari icyiza cyabaye? Bibiliya ivuga ngo batangira gusubira. Ubundi ni iki cyakuzanye? Njye nicyo kibazo nifite. Urubyiruko, ni iki cyabazanye ubundi? Ni uko numvise bazi gukirigita biryoshye. Yesu amanutse hasi ahindukirira intumwa, arazibwira ngo namwe muragiye? Mugabo wuzuye Umwuka Wera arahindukira, aramubwira ngo twakuvaho tukajya he, ko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo? Reka mbabwize ukuri, ntabwo twakurikiye abantu benshi Yesu, twakurikiye ibyo Yesu akora. Twakurikiye ibyo Imana yakoreye Debora, ntabwo twakurikiye Imana ya Debora. Cyakoze kuko Imana ya Debora twabonye hari ibyo yakoze, twayikurikiye tutayizi. Bibiliya irambwira muri Yesaya ngo Yesu yari umunyamibabaro wahetamishijwe n'intimba. Nta gikundiro yari afite, yari yarababaye. Ntabwo yazanywe no gutanga imigati, reka reka reka. Ntabwo yaje kuvuga ngo nimujye Burayi, ngo ni no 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 no. "Yemwe abarushye namwe baremerewe, nimuze musange mbaruhure ibyaha, mbakize umuruho wa Adamu wa mbere wabahetamishije mukinjira mu byaha. Muze mbibakize, mbakize karande ya Adamu wa mbere." Urahera ku itariki ya mbere urimo usaba inzu, ibyo bintu Yesu ntacyo bimubwiye. Njye kukubwiza ukuri, urimo urasaba, Yesu ntacyo bimubwiye ibyo bintu. Shaka Imana, shaka iki? Iyo uri kumwe na Yesu, hari n'igihe kigera agaca ku masaka agasoroma. Ikindi atanateye, hari igihe ubu byaracitse kubera ko imiryango yakwanze. Yesu yaravuze ngo sinaje, nazanywe no kugira gute? Hari haba iki se ahubwo? Abantu barakwanga. Ntabwo yaje kubagukundisha, yaje kuvangura intama. Utegereje ko abantu bose baza inyuma yawe ukabayobora gute? Bosi wawe ninde? Harya ngo barakuvuga, bamwise umukuru wa Bezebuli. Harya we bakuvuga iki? Ubu byacitse ngo bakuvuze. Ubundi bosi wawe ninde? Ngo ntabwo ufite aho urara. Yesu ntawe yagiraga, yararaga aho bwije. Muzasome biriya mumbwire niba hari inzu yasize mu isi. Kuza muri korari, njyewe urabyumva, urukweto nirushake ruhengame karindwi ingiya. Njyewe pasiteri, urabibona pasiteri. Yesu yigeze abwira umugore aje ngo amukirize umwana w'Umusamariya, aramubwira ngo reka reka, si byiza ko ibiryo by'abana. Ariko ubundi Yesu mwakurikiye muramuzi, ni sérieux. Ubundi ni iki cyakuzanye kuri Yesu? Urimo uramutega iyo mitego. Abantu benshi bari mu gihe cyo kwitwa ko ba muri contre-attaque, bafashe Imana. Bibiliya irambwira ngo iyo Imana uyiyeretse, uyishaka ikwiyereka nk'umunyabwenge, ikwiyereka nk'umunyabwenge. Niyo ushaka ikwiyereka nk'ikigoryi, isa nk'ikigoryi. Abenshi bari mu bugoryi rero. Umva ahantu bipfiriye byose: nimubanze mushake ubwami bw'Imana. Bibiliya irambwira ngo bapfaga bapfira iryo zina ba Stefano, bakabatera amabuye bahamya, akavuga ati ngibyo mbabwira ndabizi. Ati wa mugabo we ko ufite icyubahiro wabiretse? Akavuga ati no, ndabizi, ndabizi, nabanye ndamuzi neza, uwo ni Yesu. Ngo barinde aho bamutera amabuye agapfa. Wowe urinde ubutumwa bwo kubabeshya no kubasheshenga bababeshya. Bibiliya irambwira ngo turi abashyitsi n'abimukira hano, ntabwo ari iwacu. Twaje turi abambasaderi ba Kirisito. Kirisito, kurangiza umurimo wa Kirisito yadusigiye mu isi. Ntabwo twaje kunezererwa mu isi, nta nubwo twaje kuyikundirwamo. Vuga icyo Imana ivuze, bagukunde cyangwa bakwange, n'ubundi ntacungura n'abantu. Ngo bakwishyuriraga inzu, nibashake bayireke, waba iki? Ngo bakugaburiraga ration, bayireke. Iyaguteretse ahangaha izakubeshaho. Wowe yikomereho. Ndababwira amakuru y'umuntu wayikomeyeho, uburyo byamugendekeye. Ngo nimudasambana ntagira gute? Nabireke. Inzara ikurye, urabikise. Uzi inzara yaturiye? Murabona twarapfuye twebwe. Se Pamela bivuze ubugari n'amazi twaryaga twarabyaye, ubu se byambujije ibiro kwiyongera? Hako bite bundi? Niki gituma mutinya umuntu uzapfa akabora? Haleluya! Ubundi niki wakurikiye kuri Yesu? Baraguhanuriye ntibwasohora. Hari imyaka 1000 tuzabanamo na Kirisito tutarajya mu ijuru. Murabizi ko ihari, mwacecetse. Ariko ubundi bite byanyu? Baramaze, ntibavangirwe, izirike ku Mana. Ubundi wazanywe mu isi no guhanurirwa, cyangwa waje nawe kugira abantu uhumuriza imitima? Waje kubwira imbohe ko zibohowe, ntabwo waje kwirirwa utesa abantu umutwe. Menya icyagusanye mu nzu y'Imana, kandi uzi ukuri niko kuzamubatura. Ibi muri kumva, ibi muri kumva, ibi muri kumva nibyo bizabacira urubanza ku munsi w'imperuka. Amen. Yesu ajya kokora igiti. Ubu se ko yankokoye akankuraho umugabo, naragiye ndi n'imfubyi muri uyu mujyi wa Kigali, mfitemo abana bane. Abantu bakureba nawe bagutwara iki? Wanyirukana saa 6 z'ijoro, ntacyo bimbwiye. Yemeye ko ndara hanze, afite n'uburyo ari buntwikirire aho hanze. Nta nzira nzagura ku muntu, nzarinda njya mu butaka, kuko Imana yaranyigishije, inyigisha kubwira abantu ukuri, kugeza n'ubwo mbwira umugabo wanjye ukuri, agera kuri finale arapfa, ariko namubwije ukuri. Haleluya! Niki cyakuzanye ku Mana? Niki? Mbabarira umbwize ubundi niki? Niki? Reka mbabaze, niki? Mission ya Kirisito ni uguhindurira abantu kuba abigishwa ba Yesu Kirisito. Ubwo butumwa murabuvuga cyangwa mwirirwa mu mateshwa? Kuba umwigishwa bisaba kuba usoma ijambo ry'Imana. Ni bande basoma ijambo ry'Imana byibuze buri munsi, akaba yasoma ibice 3 byonyine? Warangiza ngo uri gukurikira Yesu, urimo urakurikira kirabaye. Ni imisosi y'indirimbo tuzaza tubyine tuguhanurire, ariko nujya gushaka umutsima ugukomeza ubure. Umuhanuzi nanjye ndiwe, iyo duhanura uhagarara ku gasozi ukareba ku kandi ukabwira umuntu, ariko mu kibaya ahafashwa n'Imana n'ijambo. Nutisunga ijambo ry'Imana uzagwa. Utangira ushyira urubanza ku bahanuzi. Abahanuzi barahanura ariko ntabwo aribo basoza. Urugendo ruri hagati yawe n'Imana. Reka mbabwire, ntabwo ishobora kugukoresha itaragukomeretsa ngo izagaruke ikomore. Wowe ugira ngo waje muri yawurute na ice cream, ariko ubundi kuri Yesu haba ibisubizo gusa. Ugira ngo hari umunyabyaha waba hanze batanga amayero n'amadolari, twajya akanyarira amapawundi akisuka? Ninde muntu utakizwa? Bibiliya yarambwiye ngo iyo nzira ni inzira ifunganye, ni inzira ifunganye, ni inzira ifunganye. Iyo nzira ntawe uyicamo afite ibintu byinshi atengamase. Biragusaba uture, uce bugufi, bwira Imana uti: "Ndemeye noneho bwa busambanyi bwanjye, ndemeye bwa bujura bwanjye, ndemeye ibintu byose." Ugaca bugufi, ukemera, Imana ikakuyobora. Amen. Noneho Pasiteri Medi ibyo yazanye, umuntu atanga icyo afite. Ntawe urya umuceri ngaruka isombe. Umuntu wese asohora icyo yariye. Si inyuma yo ko Imana itabara, ariko iyo itambitse umutego w'ibintu, igutambika umutego w'igihe, kuko igihe gisobanura ibintu. Niba icyakuzanye ku Mana ari umuceri n'imigati n'umugabo n'amazu n'amamodoka, hari aho bizagera Yesu abifunge, akubwira ngo: "Ni nge mutsima, vayo undye." Umunsi azakubwira ngo umurye, akakubwira ngo umunywe, utaruda inyuma. Uzi igihe abikubwira? Ni igihe amaboko y'abantu yakurekuye, amaboko ya papa wawe yakurekuye, contract wasinye yarangiye, abagukundaga bakwanze, abaguteye inda nk'uko baziduteye bagukuyeho amaboko. Yesu akubwira ati: "Rero final ni ukundya ngewe kugira ngo ukire." Kura mimi ugu wa mugabo we, ntugire aho urara, ntuhindure ikanzu. Kandi ibyo ni ukuri. Yesu yigeze kuvuga ngo ingunzu, ariko umwana w'umuntu, iyo uri kuri Yesu ufite imibare, Yesu akuzanaho indi mibare. Ntabwo umurusha calcul. Kugira ngo Imana ikugirire neza, bisaba ko ujya kuri Yesu, ukemera kujya muri risk kubera we. Dufite abagabo bagiye bajya muri risk kubera Yesu. Wijya kuri Yesu utegereje gutabarirwa, emera no kumupfira, urebe icyo akora. Oya, emera uvuga uti: "Naho itadukiza," nka Saduraka, Meshaki na Abedenego, uvuga uti: "Iyo Mana naho itadukiza, twebwe ntabwo tuzubarara, yadukiza cyangwa ikarorera." Imana ikeneye kumaramaza mu mutima wawe. Bibiliya irambwira ngo iyo nzira izaba irya kwera no gukiranuka, ngo abanduye imitima ntabwo bazayinyuramo. Imana ikeneye yuko uhagarara ukavuga ngo: "Ngende umukristo, nzahora ndi we mu gihe cyose ngeze ku gupfa." Ntabwo bivuga ngo: "Mana, nutanyishyurira inzu ndabivamo, Mana, amasezerano nadasohora ndabivamo, Mana, nibitagenda gutya ndabivamo." Oya, icyo gisubizo ntabwo ari cyo. Njyewe ndi umukristo, nzahora ndi we naho nagera ku gupfa. Kamabwira, ibyo mukennye Imana irabizi. Imana izi icyo ukennye, yakuremye ibizi. Wita umwanya ku bintu, shaka Imana, shaka Imana, shaka Imana mu buryo bwose bwo gusenga. Egera Imana mu buryo bwose bwo kuyegera. Shaka Imana ahagaragara n'ahataboneka, ushaka Imana mu buto bwawe. Njya nibwira Imana ngo: "Kuki utamfashe kera nkiri mutoya, nkakoresha ubuto bwanyu, simbukoreshe mu busambanyi, nkabukoresha imbere yawe koko?" Reka mbabwire urubyiruko, mufite amahirwe, mufite amahirwe, muracyari bato. Mufite amahirwe, mukorera Imana. Mufite amahirwe, nimukorera Imana mukiri batoya. Imana izabahaza uburame, Imana izabagirira neza, Imana izabakoresha, Imana izabaraga gakondo, Imana izabakoresha iby'ubutwari. Amen. Ariko ndashimira Imana yamfashe, ikamfata imfashe, kuko amaboko y'abantu yarandekuye, ariko ay'Imana ntiyandekuye. Mbabwize ukuri, iyi Mana iyo uyiyobeyeho, ntuyiyoboze inzira, urarindagira kandi ukarindagira imyaka utazi umubare. Nimushake Imana, Imana izabiyereka. Ureke igipindi cy'abantu bahita babaha viza. Imyaka yawe ahari, bizinesi yawe uri Nyabugogo, manuka igifi cyawe ujye kukiroba Nyabugogo, ngo numara kukiroba ngo bizinesi yawe iratangira. Itangiriye he? Ngo barakuzinze, ngo nyoko bukwe ngo yagize gutya, bakaba baramuguteranije, bakabiviringa. Sanga Yesu niwe ubohora ababoshye. Rekana n'amateshwa. Waraboshwe ndabyumva, wikishyiramo nyoko bukwe yarakoreshejwe na Satani. Sanga Yesu, umwizere, umwemera kubohora kiminyururu, akukorera deliverance, agutandukanye n'imbaraga za karande. Adamu wa mbere niwe wakosheje, nta wundi muntu ufite icyaha. Adamu niwe watwinjirije icyaha. Injira muri Yesu, kuko iyo Yesu apfuye, Bibiliya irambwira ngo dupfana nawe tukazukana nawe, akadukorera deliverance, ngo ibya kera biba bishize, ngo tuba duhindutse bashya. Indi deliverance ukeneye ni iki? Amen. Haleluya. Hari umugome rero witwa Rusi wanambye kuri nyirabukwe. Imana ikeneye yuko uyinambaho. Yanambye kuri Naomi. Naomi umugabo yarapfuye, abahungu be barapfuye, nta kintu gifatika. Niyo yari kubyara, ntabwo uwo mwana yari kubyara yari kumubera umugabo. Arangije amwizirikaho, aramubwira ngo Imana yawe izaba Imana yanjye, aho uzagwa bazahamambe, ngo ninandukanywa nawe bidatewe n'urupfu, ngo Imana izaba impore. Imana ikeneye umuntu uyizera atayizereye mu mibare. Ntabwo Rusi yizeye, ntabwo yizeye Nawomi azi ko azabyara, yizeye Imana ya Nawomi. Imana ihindura ibintu, Imana ihindura amateka. Ntabwo yamurebyemo abahungu, ntabwo yamurebyemo abagabo, yamurebyemo Imana ihindura amateka. Harya ubwo uzahagarara imbere ya Rusi umubwire ngo rero ngo nabonye nta bivamo, azakubwira ati nakurikiye Nawomi yaraciye urubyaro, ariko Imana ye yambereye Imana. Ngiye guhumba mumba mu murima w'umuntu nkeneye, ari ukomoka mu rubyaro rwa Dawidi, ariho hakomoka Kristo. Amen. Haleluya. Niki wakurikiye kuri Yesu? Amen. Niki wakurikiye kuri Yesu? Mutumba mvuga gutyo, nge nzakora ubundi bukwe. Haleluya. Nzabatumira. Ariko ntabwo ikintu kiri imbere ari umugabo. Pastor ntabwo ari umugabo. Ntabwo ikintu kiri imbere ari inzu. Uzabaze abantu bazifite uburyo bazibayemo niba ntayo ugira. Ntabwo ikintu kiri imbere ari urubyaro. Uzabaze abantu bafite abana uburyo babayeho. Hari n'ababananiye. Ntabwo ikintu kiri imbere ari akazi niba wararangije kwiga. Shaka Imana, Imana ikwinjize mu byo ikugambiriyeho. Izagutereka ahantu kubera impamvu zayo, igukoresha umurimo wayo, utagiye umeze nk'umuntu wiyahura. Pastor Deborah ndamuzi, n'amateka ye n'aho avuka ndahazi, n'abavandimwe be ndabazi, ni inshuti zanjye. N'ubukwe bwe narabutashye, no kwimikwa bwe nari protokole. Ubuse wambwira iki? Nzi uburyo Imana yabanye nawe. None ari kuri YouTube, ubu hari abandi bamaze kwishorera bajyayo. Baraje bahanuke nk'uko ubona inyoni ihuruduka hejuru mu giti itagira amababa, bahanuke. Social media abantu bagiye kuyipfiraho, ntabyo bazi. Uririrwa ubwira abantu ngo kamata mukate, kamata mukate. Wowe uri boulangerie, wowe uri ifuru ikora imigati, wowe uri kubwira abantu babeshya. Fata amamodoka, wowe ukora imodoka, ufite uruganda rukora amamodoka. Fata viza, wowe utanga viza. Wowe nimubwire abantu iby'ubwami bw'Imana no gukiranuka, nicyo twatumye. Ibindi byose ni inyongera, Imana izabiduha kuko izi neza ko tugambiriye gukora ubutumwa bwayo. Ariko ntabwo ari byo tugomba kurishisha ngo nimuzane amafaranga ngo tubagire ku musozi. Ninde? Yesu yaravuze ngo impano y'Imana ntabwo igurishwa. Ibintu mwirirwa mujya bamutanga amafaranga y'ubusa ngo bajye kubasengera, ngo babakuzeho imivumo, ibyo bintu ni ibinyoma, ni ibinyoma byambaye ubusa. Nimushake Imana ibahumanure. Yesu niwe mutsima w'ubugingo. Nta muntu ushobora kurya uwo mutsima ngo agume ahumanye, arahumanuka ubuzima bukaboneka. Ndabizi hari benshi niciye isoko, birabareba. Niba hari abagendaga bajya gutanga amafaranga, namwe murimo murihombya, nta nicyo bimara. Urayamuhereza, narangiza ajye muri hoteli aryamemo amaremo icyumweru, nagaruka akubwire ngo naragusenge. Agusengeye he ko yagiye kuyarya muri hoteli? Umva mbabwire, buri vi rizipfukamira. Murabizi, muzi ko buri vi rizipfukamira. Amen. Uyu niwe Mediya rero, mwamumwumvise arabishye koko, nta buryohe afite habe na bukeya, kandi ndi fier yo kubiha koko. Amen, amen, haleluya. Ariko Imana na mukanya iratubwira, nanjye nkunda kumva imbwira, kandi nanjye ndabyicariye koko. Ariko se irakubwira niki koko? Mbabariza. Bibiliya yarambwiye ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa. Ukeneye kuba umupfapfa? Nzabasheshenga, nzaba koko. Mukeneye gusheshengwa koko? Uza gusenga bagusheshenge. Ibibazo byawe n'imitwaro yawe yose bikorere Yesu, ubundi ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Nibikuyobera jya upfuka mubwire Imana ngo waravuze ngo yemwe abarushye namwe baremerewe, nimuze musange ndabaruha. Amen. Tugiye gusenga. Njye ntabwo mfata iminota myinshi rwose. Ni iki wakurikiye kuri Yesu? Tugiye kubwira Imana ngo Mana tubabarire, twagukurikiye mu mibare ariko turahindukiye, tugukurikiye nta kintu na kimwe twitayeho. Wowe udushoboze gukora uyu murimo. Nta muntu hano utari umukozi. Mbahagaze imbere, ni urugingo, ndi ukuboko, wowe uri ijisho, undi ni akaguru. Buri wese afite umurimo kandi ashoboye gukora. Nta muntu n'umwe ushinzwe kwicara. Ushobora kudahagarara ku gatuti, ugahaguruka ukajya kuvuga ubutumwa, ugasura abarwayi kwa muganga, ukagenda ugasura abakene, ukabwira mwene wanyu. Hari abantu benshi bataramenya ubutumwa, ukabegera, ukaberera imbuto, tukera imbuto zikwiriye abihaniye ahantu hose kugira ngo babashe kudukurikira. Amen. Ibyo nta handi babikura, babikura mu ijambo ry'Imana. Fata ijambo ry'Imana, Bibiliya, urirye uwo muzingo, uwo muzingo, uwo muzingo. Nugera mu gikombe cyitwa baka, uzahindura ahantu h'amasoko. Abantu bazakureba nk'ugiye gupfa, ariko Imana ihakwambikira imbaraga, uhakomerere, uhavugire Imana. Uzajya uvuga uti Imana wabanye nanjye muri bya bihe, sinari nzi ko byagenda gutya. Ariko nutaba ufite wa muzingo w'igitabo, ndakubeshya sinkubeshye, uzagera aho unanirwe usubire inyuma. Mu gitabo cy'umugenzi hari umugabo witwa Musubiranyuma, ngo yaragiye ageze mu gisayo gahinda gasaze, ngo akandagiyemo, ngo abwiramo Kristo ngo reka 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 reka, iyi nzira ijya mu ijuru sinyijyamo, ngo arongera asubira inyuma. Reka mbabwize ukuri, nimukomeze. Tugiye gusenga, muhaguruke dusenge Imana. Byahishuwe aravuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu Mwami. Umwuka ati ye baruhuke imiruho n'imihate, imirimo yabo igenda ibaherekeje. Ndi ku ijambo rya nyuma rivuga ngo imirimo. Iyo ukiri mu isi, mbere y'uko upfa, hari ibyo usabwa gukora, kandi iyo mirimo y'abera izibukwa. Tuzacirwa hari imanza ebyiri zizaba: hari urubanza rw'Imana n'abanyabyaha, hakaba n'urubanza rwa Kirisito n'abera. Haleluya! Izo manza zombi zizaba. Urubanza rwa Kirisito n'abera ni urubanza rwo kumenya imirimo no kwambikwa amakamba, bakajya bakubwira ngo we runaka wagaburiye abashonji, wambitse abambaye ubusa, wagize gutya, warumviye, wagize gutya, wagize gutya. Urubanza rw'Imana n'abapagani ni urwo kubabwira ngo dore ibyaha mwakoze. Wenyine ukajya ujya mu muriro uvuga ngo Mana urera, ntabwo uri Imana ibeshya, uri Imana ica imanza zitabeshya, ukarinda ugera igihe no Imana ngo Mana tubabarire kukubeshya, tubabarire kuza tugushakaho impamvu z'inyungu, ibintu byose twagukurikiragaho bikaduca intege kuko twabibuze. Yesu yaravuze ngo nimundye, ngo abantu benshi basubire inyuma. Aravuga ngo nimunywe amaraso yanjye, ngo abantu benshi bamuva inyuma. Petero aramubwira ngo twakuvaho tukajya hehe kari wowe ufite amagambo y'ubugingo? Umuntu wenyine utazagwa ni umuntu wakurikiyeho Yesu ijambo. Umuntu wese wafite ibintu yakurikiye kuri Yesu, yaba imigati, yaba iki, yaba ubuhanuzi, ibyo bizashira, ariko wakurikiye ijambo ry'Imana rizamukomeza no mu kaga, arinda agerayo agikomeye. Mana, turagushima. Mfite igihamya. Tugushimiye kubw'uyu mwanya. Leta avomene kode sansomene greremota ya sengelebo la fopa ya sendeta ya kode shanendananga ya hola papa ya letako benesindakaya olele sando befaya nesinda kotaya la befo zeneta kundala befa. Ibindusha. Ulata Kristo neleta sotele befa niniko de sansomene. Mu izina rya Yesu. Neleta alasineko neleta yasi elelele kota eleva yasisi yalala bofa. Mu izina rya Yesu. Neki netesandaleo zelekilala olasando befa ure netire sile kotaya lalele satire sando befa yasile. Olagrere. Tugaruke mu nzira y'ukuri. Tugarure mu nzira y'ukuri. Benefo. Tugakora. Natakileta. Aho nanyuze. Shando befaya fatiye imitima ndakikugomororeye, ndakikugomororeye, ndayikugomororeye, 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 ndayikugomororeye. Abo Satani yatwazaga igitugu, ndaciye imigozi mu izina rya Yesu, ndaciye imigozi mu izina rya Yesu. Mana, nibabohoke, nibabohoke, bamenye icyo wabahamagariye ko ari ukwera no gukiranuka, yuko ibindi ari inyoke. Mu izina rya Yesu Kirisito. Ibidusha. Turera, Mwami Yesu. Ariko Reta kode sanse reta akayamune. Mana, ubahe n'ibindi kuko Mu izina rya Yesu. Ubahe n'ibindi ko ari wowe ubigena. Mu izina rya Ubahe Yesu. n'ibindi ko ari wowe Mu ubigena. izina rya Yesu Ukize Kristo. uyu mubyeyi ibibyimba byo mu nda. Haleluya. Ukize uyu mubyeyi ibibyimba byo mu nda. Mu izina rya Ukize Yesu. uyu mubyeyi ibibyimba byo mu nda. Nakire mu izina rya Yesu. Ibibyimba bitatu. Yakire gukira. Ndasenze kuba bacakirira ijambo. Yakire. Yakire ubuzima. Yakire. Ibyo abaganga bavuze ndabivuguruje. Yakire gukira. Ibyo abaganga bavuze Yakire ndabivuguruje. gukira. Ibyo abaganga bavuze ndabivuguruje. Ndasenze ngo nakire, yakire ubuzima, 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 yakire ubuzima. Kugira ngo bahabwe ubugingo buhoraho. Mana, nasubira kwa muganga azabona ibisubizo Mu bitandukanye. izina rya Yesu. Azagaruka ashima izina Mu izina ryawe rya Yesu. kuko ari wowe ubikoze. Reka Witeka. Komeza urinde ubwoko bwawe. Mu izina rya Yesu. Sengeye umwigisha w'ijambo ujya gukurikira. Imbaraga zawe n'amavuta bimugaragareho, presence yawe iboneke. Tubonesheje agaciro n'imipango ya Satani mu izina rya Yesu. Bendera ry'ubutsinzi no gukomera kwawe bigaragare kuri we mu izina rya Yesu, amen.